mwaka w'2014 ufite amateka ahambaye kuri ruhago y'u Rwanda. Niwo rwandikiyemo amateka y'uko ikipe y'igihugu yaritabiriye igikombe cy'isi cy'abatengesha imyaka 17 cyabereye muri Mexique. Byari akanyamuneza kubona abana b'abanyarwanda nka bamyugariro Bayisenge Emery, Rushesha Ngoga Michel, umunyezamu Nzarora Marcel n'abandi barimo Charles Tibingana na Mico Justin bacakena na rutahizamu Raheem Sterling ubukinira ikipe ya Chelsea mu Bwongereza bahanganiye mu kibuga. Burya koko ngazamuka abahana manuka nyuma y'imyaka 12 gusa bamwe muri aba bakinnyi baramizero y'igihugu bagiye basezera ruhaguru sorongo kugeza ubwo abasigaye mu kibuga babarirwa ku ntoki. Kugeza ubu abakinnyi nka Nzarora Marcel, Butera Andrew, Rushesha Ngoga Michel, Kamanda Bonfils, Charles Tibingana bari mu bamaze kumanika inkweto. Mu kiganiro cyihariye yagiranye na IG Sport wari kapiteni w'ikipe Bayisenge Emery yavuze ishava aterwa no kuba benshi mu basore yari ayoboye barasezeye kuri ruhago. Yakomeje avuga n'icyo atekereza cyababereye imbogamizi mu gukomeza urugendo rwabo. Ni ibintu bibabaje, ni bibabaje cyane cyane kabisa kuri degree tabyumva, kuko twari ekipe nziza kandi muri make navuga ko twari dufite base yose, ko mbese ibikene ibisabwa byose twari tubifite, ariko twabuze ikintu kimwe nyuma ya World Cup. Abakinnyi bose nk'uko bivuze ni reality, ni ibihari, abasigaye bakena ni bake, ariko nyine ntago abatureberera, sinatinya kubivuga, abatureberera ntago babisoje neza, reka wenda mbivuge gutyo, kuko abakinnyi twese nakubwira wenda Mudu yari ni muri camp icyo gihe tuva muri World Cup, nakubwira ko abakinnyi bose bari bafite icyizere kiri hejuru ko byibuza bose bose bazajya gukina hanze, kuko ndibuka ko umutoza Richard Tardy yari yaraturemyemo icyo cyizere ko byibuza maximum abazava muri World Cup byanga byakunda bazabona connection hanze. Urumva rero icyo kintu kugishyira mu mwana byarangira ntakigereho iyo udafite umuntu kuri hafi, akenshi biraafekta. Mpamya ko ari nayo mpamvu benshi byagiye bibaafekta, nabyo birashoboka. Nabyo birashoboka cyane, birashoboka cyane, kuko njye nagwa nk'urugero, ariko si ngombwa kubwira ngo ni runaka, kuko ndibuka twari turi ahantu muri Amerika, turi muri camp, so dukina ama match amicale. Then ikigo kimwe kiraza kiravuga dushaka abana bari hafi kurangiza amashuri ya bageze muri nimba ntibeshye 3e cyangwa 6e sindi kwibuka, ariko nyine bari byibuza kurangiza nka secondaire n'abandi bari kuva mu wa gatatu, so turabashaka mu ma college. Urumva aho ngaho nta bya test ntaki bo barukuza kubafata bahita babajyana, kubera ko twagize camp nziza dutsinda ama college, so batubonamo impano. So imagine abo bana icyo kizere bari bafite, ariko fendefe ntibamenyeho uko birangiye, kuko nibwo bahise haza isonga, baravuga tugomba gukinira isonga. So imagine rero umwana w'icyo gihe wari wamaze kwishyira mu mutwe ko agiye kuhitajya muri college kandi mu gagiye gukina umupira, ariko bikarangira agize iki agarutse. So urumva rero niyo na depression birashoboka kuko ikintu yatekerezaga kitabaye, kandi ari ikintu ubona kiri kukuganisha ahantu heza, udafite rero umuntu byibuza ukuba hafi ukwereka ko nimba ibi bitabaye ejo ushobora gukora even ukabona n'ibindi birenze. Mu gihe rero utamubonye ushobora no kugera mu Rwanda cyangwa ushobora no kugaruka ukavuga n'ubundi ntabwo nzakina umupira birarangiye. Bamwe na bamwe mpamya ko ari icyo kintu cyagiye kibagonga bituma even, kuko singubeshye twari dufite abakinnyi bafite impano ziri hejuru cyane kabisa, ku buryo nawe ubwawe nanjye ubwanjye nakubwira ngo hari nk'abakinnyi twakinanaga nkavuga ati uyu muvandimwe talafite ntago ari uwa gukina ahangaha, ariko finally birangira gutyo. So benshi rero
nicyo kintu nacyo kirashoboka nicyo kintu cya depression nacyo kirashoboka je ndibuka nk'ama nka camp twari turi nko muri hotel imwe na Congo nimba ntibeshye na Mexique sinzi ariko so abandi wabonaga baza babafata babajyana babashakira ama equipe bajya gukora ama test hehe so ariko ukabona wowe bagenzi bawe ukabona nta abantu bashobora kubatekerereza ese nyuma y'i World Cup nta abantu bashobora kudufata bakajyana abana even mu ma academy runaka kuko bintu byose ni connection iyo rero tugira niyo mpamvu nakubwiye tugira management izi ese nyuma y'i World Cup aba bana turabafasha iki ese turabatekerereza kubagarura mu Rwanda ese turabatekerereza kubashakira ama equipe hanze so urumva rero yubuze ikintu nk'icyo ngicyo kandi wifitemo ubushobozi ya fendefe nyine birababaza cyane kuri ubu u Rwanda rwashyize imbaraga mu kuzamura impano z'abato muri ruhago aho rufite irerero rya Paris Saint-Germain gahunda ya Tony Football Excellence Program isonga n'indi mishinga yitezweho kurema abakinnyi b'ibyamamare mu myaka iri imbere bazongera kuzamura ibendera ryarwo imahanga